ndasoma namwe ijambo riri mu gitabo cy'Abagalatiya ibice 3 ku murongo wa 26. Ndaza kugusaba ngo dukurikirane muri iri jambo. Mwese muri abana b'Imana, mubiheshejwe no kwizera Kristo Yesu. Ku murongo wa 29. Ubwo muri aba Kristo Yesu, muri urubyaro rwa Aburahamu, muri n'abaragwa nk'uko byasezeranijwe. Ibice 4 nanone Abagalatiya 4:28. Nuko rero bene data, namwe muri abana b'isezerano nk'uko Isaka yarari. Ibintu byiza. Ndagira ngo wumve uko bimeze. Mbereye hanasomye hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo mwese cyangwa se nuko rero bene data, namwe muri abana b'isezerano nk'uko Isaka yarari. Isaka ni umwana wa Aburahamu. Aburahamu yahamagawe n'Imana. Aburahamu Imana yamuhaye ibintu bikomeye. Aburahamu yahawe kuzaba umukozi w'Imana isumba byose. Imana imuha amasezerano, Imana imuvugaho ibintu bikomeye, Imana imuvugaho ibintu byinshi ibyo azakora. Imubwira amasezerano akomeye izamuha ndetse n'abana izamuha. Abo bana rero bazaragwa iby'Imana yahaye Aburahamu. Imana yohereje Yesu Kristo ku isi. Yabyaye umwana umwe w'ikinege nk'uko Aburahamu nawe yabyaye umwana umwe w'ikinege Isaka. Umurage wose w'Imana, ubutunzi bwose bw'Imana yabuhaye Yesu Kristo. Ubutunzi bwose nanone bwa Aburahamu yabuhaye nde? Isaka. Aburahamu yasabwe gutamba Isaka, arabyemera, agenda urugendo rw'iminsi 3. Hanyuma Imana iramubwira ngo nakubonye wamutambye, none isubirireyo, nakunze umutima wawe, ngiyo ntama y'incungu imucungure. Kuko mu mutima wa Aburahamu yari yamaze gutamba Isaka, kandi Isaka yari umwana w'amasezerano. Umwana w'amasezerano rero uzaragwa biriya niwe Imana ivuye ngo bamutambe. Bivuze iki? Bivuze ko iyo umuntu agiye mu Mana, iyo umuntu yinjiye muri Yesu Kristo, iyo umuntu abaye icarimwe gisha, ahinduka igitambo cyatambwe n'Imana. Imana iramutamba, cyangwa se atanga umubiri we ugahinduka igitambo cyiza gishimwa n'Imana kandi gikundwa n'Imana, kuko ababaye muri w'igitambo kizava mu bindi byinshi. Niko byavuye ngo bamutambe. Bivuze iki? Bivuze ko iyo umuntu agiye mu Mana, iyo umuntu yinjiye muri Yesu Kristo, iyo umuntu abaye icarimwe gisha, ahinduka igitambo cyatambwe n'Imana. Imana iramutamba, cyangwa se atanga umubiri we ugahinduka igitambo cyiza gishimwa n'Imana kandi gikundwa n'Imana, kuko ababaye muri w'igitambo kizava mu bindi byinshi. Niko byari bimeze no kuri inde? No kuri Isaka. Ubwo yajyaga gutambwa, Isaka yahindutse igitambo kizavamo abandi benshi bazaragwa ya migisha Aburahamu yari yarazwe. Na Yesu Kristo nawe yaraje kuri iyi si abigitambo. Igitambo cyavuyemo abantu benshi cyane. Niba dufite uyu munsi twita abakristo, abo ni wewe nanjye dukomoka mu gupfa kwa Yesu Kristo. Rero hari imigisha yari yarahawe aba bana bari bararazwe, ari Yesu ari Isaka. Ariko hari ahandi nasomye rero ngo nuko namwe bene data muri abana b'isezerano kuko Isaka yarari. Uko Isaka yarari natwe niko tumeze. Isaka yarazwe iki? Isaka yarazwe ibya Aburahamu byose, ariko kandi Isaka yarazwe yabaye n'igitambo. Nukuvuga abana b'Imana bakristo hari ahantu bigera tukaba ibitambo bishimisha Imana. Uko Paul abivuga mu gitabo cy'Abaroma ibice 12
ku murongo wa mbere ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutambe imibiri yanyu ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Natwe tugomba kuba ibitambo bizima bishimwa n'Imana, uko niko kuyikorera kwacu gukwiriye. Tugomba kwemera tukaba ibitambo Imana yifuza kandi ibitambo Imana ishaka, ibitambo binezeza Imana, uko niko kuyikorera kwacu gukwiriye. Isaka rero yabaye igitambo, nyuma yaho abona guhabwa imigisha. Nuko ngo hari ubuzima tugomba kugira muri Yesu Kristo, tugomba gutanga ubuzima bwacu tukaba Yesu Kristo kugira ngo tugire access kugera kuri ya migisha y'Imana, tugire access cyangwa se inzira yo kugera kuri bya bindi Imana yadusezeranyije. Tugomba natwe kwemera kuba ibitambo kuko Isaka yabaye igitambo. Ngo nuko bene data ngo muri abana b'isezerano nkuko Isaka yarari. Isaka yabaye umwana w'isezerano, akorerwaho ibyo byose ariko n'imigisha nayo imuzaho. Agirana ubusabane n'Imana kuko yabaye igitambo cyahawe Imana. Nanone Imana imwegura ibintu byinshi, Imana imubukire, Imana imuha ubutunzi. Kubera iki? Kuko yari yaremeye kuba igitambo gitambwa. Bibiliya yatubwiye rero ngo nuko rero bene data muri abana b'isezerano. Umwana w'isezerano ntabwo ari umwana w'ikibyarwa, aba afite nyina, aba afite se. Ni ukuvuga ngo afite uburenganzira ku migabane azahabwa. Niba atanga imigabane nawe arayibona, arayihabwa kuko muri we afite amaraso ya se akagira n'amaraso ya nyina. Barya batunze bya bintu, ibyo afite byose nibye. Bibiliya yatubwiye ngo mwese muri abana b'Imana mubiheshejwe no kwizera Kristo Yesu. Voilà. Yesu Kristo amaze kuza muri iyi si, ngo Imana yamuhaye byose. Imana yamuhaye impano zose, imuha ibintu byose bibaho, ahabwa umurage. Natwe rero twebwe abanyamahanga, twe tutabaye abana ba Abrahamu, twe tutabaye abana ba Isaka, twe tutabaye bana, twabaye abana b'Imana tubiheshejwe no kwizera Yesu Kristo. Bivuga rero inzira Yesu yanyuzemo natwe tuyicamo, imigisha Yesu yahawe natwe tuyicamo. Yesu yaciye mu nzira ikomeye, aca no mu nzira yoroheje. Yesu yaciye mu bibazo ariko aca no mu bisubizo. Hari igihe tuba duca mu bibazo mu bigaragazo byinshi tukagira ngo Imana yadutaye. Oya, tujye tumenye ko turi abana b'Imana kuko Yesu yari umwana w'Imana. Turi abana b'Imana, turi bene Abrahamu kuko Isaka nawe yari mwene Abrahamu. Hari ibintu byinshi tugomba guca, hari ibintu byinshi ducamo, hari ibibazo byinshi ducamo, ariko ntiducike intege. Yesu wacu nyuma mu maherezo amaze kwitamba yavuyemo umugisha mwinshi. Natwe rero ko bizatugenderera, hari umugisha tuzabona nituguma muri Yesu Kristo. Ngo mwese muri abana b'Imana mubiheshejwe no kwizera Kristo Yesu. Duhinduka abana b'Imana iyo twizeye Yesu Kristo. Ku murongo wa 29 twasomye hagati ya 3 ngo ubwo muri aba Kristo muri urubyaro rwa Abrahamu, muri n'abaragwa kuko byasezeranijwe. Mu rubyaro rwa Abrahamu dufite Isaka. Bibiliya yatubwiye rero ngo bene data ngo namwe muri abana b'isezerano kuko Isaka ari. Baratubwiye ngo natwe abari muri Kristo Yesu turi bene Abrahamu. Bene Abrahamu ni bande? Ni Isaka. Niwe wahawe imirage yose, umugisha wose Abrahamu yari yarahawe. Umugisha wa Abrahamu wari uhambaye cyane. Imana yamuhaye umugisha uhambaye. Rero hande Isaka. Ngo natwe turi muri Kristo Yesu turi bene Abrahamu, natwe dufite uwo mugisha, natwe dufite uwo burage. Si ibyo gusa, Yesu Kristo kumubamo bituma tuba abana b'Imana mu mubiri, tukaba n'abana ba Abrahamu. Turi bene Abrahamu kuko twizeye Yesu, kandi turi abana b'Imana kuko twizeye Yesu. Icyangombwa kiraho niki? Ndagira ngo urebe kompare ziri hagati ya Abrahamu n'Imana, Yesu na Isaka. Bose abana babo barabatambye. Nyuma yo gutambwa bavuyemo imigisha ikomeye. Noneho natwe ngo turi bene Abrahamu kandi turi bene Imana. Ni ukuvuga ko rero tugomba gutanga imibiri yacu, tugomba gutanga ibitekerezo byacu, tugomba gutanga ubwenge bwacu, amaboko yacu, umutima wacu, tukabiha Yesu Kristo.
icyo gihe niko gutambwa kwacu. Twe ntituzajya ku bicaniro ngo tugende batubage baducire, no. Guha Yesu umubiri wawe, ugaha Yesu ubwenge bwawe, Yesu ibitekerezo byawe, ukamuha imbaraga zawe, ukamuha icyo utekereza muri wowe cyose, ukamuha za mbaraga zawe, kwa gukomera kwawe, za diplome zawe, birya bivuga ngo Yesu ndabiguhaye, n'uyu mubiri ndawuguhaye, amaboko ntakira yanjye n'aya Yesu, aya matwi ntakira yanjye n'aya Yesu, cyangwa se uyu mubiri ntukiri uwanjye n'uwa Yesu, uyu mutwe ntukiri uwanjye n'uwa Yesu. Iyo byose umaze kubitanga ukabiha umwami Yesu, uhinduka igitambo kizima. Bibiliya ivuga ngo nuko bene data ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima bishimwa n'Uwiteka, ngo niko kwikorera kwanyu gukwiriye. Umuntu akorera Imana iyo yamaze kwiha umubiri we, yamaze kwiha ubugingo bwe, yamaze kwiha umutima we. Icyo gihe uhinduka umukozi w'Imana, wabaye umukozi wayo uyikoreye bikwiriye. Hanyuma rero imigisha ya Aburahamu igakurikira, imigisha ya Aburahamu ikakuzaho, imigisha Imana itanga nawe ukayibona, imigisha ikomoka ku Mana ikakugeraho. Uyu munsi ndifuza ko uha Yesu umutima wawe, hanyuma imigisha Imana yateguriye abayera bene Aburahamu, abayikunda abana bayo, nawe kugereho. Humura ibyo urimo, humura ibyo urimo, uri umwana w'Imana kubwo amasezerano, uri umwana wa Aburahamu. Kubera Yesu Kristo wahindutse umwana w'Imana, kubera Yesu Kristo wahindutse urubyaro rwa Aburahamu, nawe uzaragwa umugisha nko Isaka yarazwe. Ndagusabira kuragwa umugisha w'Imana, ndagusabira kugendera mu mugisha w'Imana. Muri aka kanya reka ngusengere gatoya wakira umugisha w'Imana mbere yuko ninjira mu gusoma ibibazo byacu. Dusenge. Mana ndagushima kugira neza, Mana ndagushima ko udukunda, Mana ndagushima ko uri kumwe natwe. Reka muri uyu mwanya turi imbere yawe, imitima yacu uyakire nk'ibitambo bizima bishimwa, n'imibiri yacu n'ubwenge bwacu. Ibyo dutunze byose turabiguhaye, turabigutangiye mwami. Umugisha abana bawe, umugisha ubwoko bwawe, aba ni bene Aburahamu, aba ni abana bawe bagukunda kandi mwami bagufitiye umugambi ukomeye kandi mwiza. Reka amahoro yawe n'ubuntu bwawe bikomeze bibanira buri muntu wese uwemeye kukwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, akavuga ngo Yesu naze mu mutima wanjye, ndamusabira mwami umugisha wawe winjire mu mutima we, umuhindurire ubuzima, akizwe amenye kuri Imana. N'ababandi nanone batarakizwa, umwuka wawe akomeza bagendagendere, kuko abo nabo ni abana ba Aburahamu, ariko baraboshwe bahitamishwa na Satani ibihe birebire. Yesu ndagira ngo wigaragaze, Yesu ndasaba ko utugirira neza. Reka muri uyu mwanya kuboko kwawe kwiza kubane natwe. Ngawe ikindi gice tugiye kwinjiramo, Mana kibi cyawe utuganirize, igihe cy'ibibazo n'ibisubizo Mana uvugane natwe. Ariko ndasabira umugisha buri muntu wese wabashe kunkurikirana, wicaye iwe mu rugo arimo kurikira ikiganiro isaha y'agaciro. Ndagira ngo umuha agaciro muzakora, umuha agaciro mu rugo rwe, umuha agaciro mu kazi ke, umuha agaciro mu gihugu arimo, umuha agaciro mu mibereho ye. Urakoze Data kubikoze kandi ubyumvishe, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Tugiye kumva akaririmbo gatoya mu kanya gato, hanyuma turaza gusubiza ibibazo byanyu. Uraza kwandika ibibazo kuri televiziyo, twandikira kuri iyi nimero 0788310909. Ndasubiramo 0788310909. Waba ufite ikibazo nawe uze kutwandikira. Reka twumve akanya gato akaririmbo, agapoza akaruhuko kumwanya muto. Murakoze.
sindabona umuntu umeze nka Yesu, nabaho sindabona umuntu umeze nkawe, nabaho sindabona umuntu umeze nka Yesu, nabaho sindabona umuntu umeze nkawe, nabaho sindabona umuntu umeze nka Yesu, nabaho sindabona, nabaho sindabona, nabaho sindabona, nabaho sindabona, nabaho sindabona, nabaho sindabona, umuntu umeze nka Yesu, nabaho sindabona umuntu umeze nka Yesu. Yageze mu bukwe bw'ikana, ibyo kunywa biraboneka, hageze ku nyanja, Petero afata amafi menshi, urukundo rwe ntirugereranwa, imbabazi atugirira zirahambaye, amahoro atanga ntagira akagero. Ninde wasa nawe, ninde ngaho nazambwire, Yesu yuzuye imbabazi, yuzuye ibambe, arahebuje, afite urukundo rw'ukuri, nawe usa nawe, arambaye, wamuvugira igwi ntiyabirangiza, ukurye ntibirondoreka, umuntu umeze nka Yesu. Hari umwihariko twamubonyeho, aho ageze ibintu byanze birakunda, aho asanga abarwayi arabakiza, iyo ufata ibitariho akabirema, niwe wasuye Lazaro amaze iminsi ine mu gituro, ni umwami w'abami, ni umwami w'abami, ninde wasa nawe, ninde wagereranwa nawe, ninde wasa nawe, ninde ngaho nazambwire, nabaho sindabona, nawe nabonye usa nawe, ubakomeye nawe, ubanyembaraga nawe, abyibushe byose, umugabo ukomeye, sindabona mwakomeje mubaza mwandika benshi, mwanditse ibibazo ni byinshi,
kangerageze gusubiza bike. Pardon. Uwitwa Jeannette aravuga ngo muraho neza, nifuza ko mwansengera Imana ikampindura amateka, munasengere barandoze, murakoze, Imana ibaha umugisha. Jeannette humura, turagusengera ubwo burozi niba baranakuroze turabuhagaritse mu izina rya Yesu Kristo. Imana ni guhindura amateka, wubake cyangwa se ubyare cyangwa se ukomere, ibyo ukora byose Imana iguha umugisha kuko yumviye Yabesi. Nawe Jeannette ariko bimera. Muraho, nifuza ko musengera Imana ikampindura amateka, nkora akazi ko mu rugo. Wow. Akazi ko mu rugo ni akazi keza, ni nkutuzi twose, gapfa kuba kakwinjiriza kandi kakakugaburira ndetse kakabeshaho abana bawe cyangwa se umuryango wawe. Ariko ndagusabira ngo Imana igukingurire indi miryango, uve mu bwiza ujye mu bundi. Kariya akazi ko mu rugo ugizemo igihe sinzi uko kingana, ariko ndasaba ngo Imana ikuzamure nk'uko yazamuye Yosefu. Yosefu yavuye mu kazi ko mu rugo aba ministre w'intebe mu gihugu cya Egiputa. Reka nawe Imana ikwibuke kandi igukingurire iyo miryango. Nitwa Deusi Karakasi, aravuga ngo uzashyireho umunsi utumire abantu bose bagukunda utazi hirya no hino ndetse no mu gihugu. Turi benshi, nanjye ndimo, ndagukunda kuba ijambo ry'Imana mutwigisha. Imana ikomeze kubarinda. Deus, abantu mu gihugu nabakwiza keretse tugiye muri stade cyangwa se gusa icyo cyifuzo ni cyiza cyane. Umunsi w'Imana izacyumva imwe uburyo noneho abankunda muze duhimbaza Imana. Nanjye ndabakunda cyane, niyo mpamvu amanywa n'ijoro ntaryama, ndasenga ngasoma ijambo ry'Imana ngashakisha kugira ngo mbashe kubafasha babwira ijambo ry'Imana. Gusa Deus, nanjye ndagusaba icyifuzo kimwe nubwo nawe wansabye, namwe benshi mu nkunda mujye munsengera. Timuzareke kunsengera, muzahore munsengera, munyibuke rwose. Ndabizi ko hari icyo Imana izakora kandi ko hari icyo Imana izabaha. Deus rero komera. Emery Chimani Shatse, comment savoir le bon moment pour répondre son appel divin? Comment on le... Sinzi kuvuga hariya. Comment, ndagira ngo dusubiremo, ngo comment savoir le bon moment pour répondre son appel divin? Ngo ese ni gute umuntu amenya igihe cye cyo gukorera Imana mu muhamagaro we? Comment on le... Hari akantu yasizeho on le gêne, je ne comprends pas ce qu'il a voulu dire par là. Ariko icyo avuze ngo ni ryari umuntu amenya ko ari igihe cyo gukora umurimo w'Imana. Ndagira ngo nkubwire Emery, wewe ubagije iki kibazo, ubundi icyo nakubwira nuko igihe cyose uburimo, bezwe yose uburimo, ahantu hose uburimo, nibikubwira ngo akira umuhamagaro, emera umuhamagaro. Kuko umuhamagaro w'Imana tuvuga ngo umuntu arakuze, umuntu ni muto, umuntu bakiri mu nda yarabahamagaye, ba Yeremiya yarabana yarabahamagaye, Yesu afite imyaka 12 yarakoze, ba Danieli bahamagaye bakiri abasore, hari nabandi bahamagaye bashaje, ba Abrahamu afite imyaka za 70. Donc ibyo byose igihe cyose rero uhura n'ibibazo, haba hari umuhamagaro w'Imana ku buzima bwawe. Ubuzima bwa buri munsi ucamo no muhamagaro, appel y'Imana, umuhamagaro w'Imana. Ngo ni gute umuntu yamenya ko ari cyo gihe cyo kuja mu muhamagaro? Mu byukuri reka nguhe ijambo rigufi riri muri Yohana ibice 4 umurongo wa 30 na Yohana ibice 4 ku murongo wa 35. Bibiliya iravuga ngo mbese ntimuvuga ngo hasigaye amezi 4 isarura rigasohora? Dore ndababwira nti nimwubura amaso murebe imirima yuko imaze kwera ngo isarurwe. Aha abantu bavuga ngo hasigaye amezi 4 kugira ngo batangire gusarura, ariko Yesu arababwira ngo nimwubura amaso isarura ryaratangiye. Mu maso y'abantu babonaga hasigaye amezi 4 hakiri igihe kugira ngo bazabone gusarura, ariko Yesu arababwira ngo gusarura n'ubu byaratangiye. Nawe
hari igihe umuntu atekereza ngo namara kurongora amaze gukora akazi amaze kujya muri retirement cyangwa se muri passion ngo nicyo gihe azakorera Imana. Oya, uyu mwanya uwo ari wo wose tu dois répondre à ton appel. Reka turebe muri Yesaya ibice bitandatu kuri icyo kibazo cyawe. Yesaya ibice bitandatu ku murongo wa 9. Kandebe Yesaya 6:9. Aha. Reka mbere ku 8. Numva ijwi ry'Umwami Imana riti ndatuma ninde watugendera, maze ndavuga nti ninjye bari jyutuma. Irambwira ati genda ubwire ubu bwoko. Urumva ko aha Bibiliya iravuga ngo Imana yaravuze ngo ninde watugendera, ndatuma nde. Esaya itavuga ngo ntuma ndahari. Tiyabaje vuga ngo reka mbanze nje kubaza umugore, kamanze nje kubaza abana. No, yahise yemera umuhamagaro. Nawe nuko ugomba guhita wemera umuhamagaro. Ntagiye kibaho cyo kureponda kuri appel divin. Byendi cyo washatse kuvuga no kuvuga ngo ese nakwiyegurira ubupasteri nkava mu kazi nakoraga gute, ese bibaho gute? Ibyo nakubwira ko ubona umuhamagaro umuntu avukana, ntabwo umuntu wiga. Oya, ahubwo akazi kose ukora uri mu muhamagaro w'Imana. Hari igihe Imana yakubwira ngo reka ibi ukora ibindi, icyo gihe wayumvira. Ariko gukorera Imana kwemera umuhamagaro wayo ni ugukemura ibibazo bya buri munsi ugenda uhura nabyo cyangwa abantu bahura nabyo, uba urimo reponda kuri appel divin. Undi nawe arabaza nitwa Richard cyangwa se Richard, dukuntu mwigisha musohoye igitabo byadushimisha. Wow. Richard, urakoze cyane. Unsengere Richard, nzabaje gusohora igitabo. Ubwo ngubwo ndabitekerezaho. Anyway, hari ubwo ibitabo biba bihari ariko bigasaba ko umuntu yakwicara agafata kanya akabitunganya neza. Ariko ubwo nzagerageza. Ubaye nk'umuntu w'igihumbi ubinsabye kuri email, kuri telefone, nawe Richard, ni Richard uransabye ngo nzasohore igitabo. Ubwo ndabikwemereye, nzabikora. Okay. Yesu ashimwe. Nashaka mbaze icyo ijambo muri Luka 17:34 risobanuye. Murakoze. Nitwa Ernest. Luka 17:34. 17:34. Reka tumve. Ndababwira yuko muri iryo joro ababiri bazaba baryamye ku buriri bumwe, umwe azajyanwa undi agasigara. Ndagira ngo niryo wabajije. Wow. Iri jambo riravuga ku kugaruka kwa Yesu. Kugaruka kwa Yesu, aha ni Yesu wabivugaga abwira abigishwa bye igihe azagarukira aje gutwara itorero. Babiri bazaba bari kumwe, byenda umwe akijwe cyangwa undi adakijijwe. Icyo gihe ukijwe azagenda, udakijwe asigare. Abantu bazaba baryamye mu gitanda, umwe akijijwe undi adakijijwe byenda. Ukijwe agende, udakijwe asigare. Nicyo ashaka kuvuga. Ariko ndiyavuze ngo Yesu nagaruka umugore azasigara umugabo agende cyangwa umugore asigara icyo ashaka kuvuga si icyo. We ashaka kuvuga ko birashoboka ko icyo gihe uzaba witeguye ni uzagenda, utiteguye ntaho azajya. Urakoze Ernest, ndagira ngo wabyumvishe birajyana no kugaruka kwa Yesu. Mwiriwe, mfite umutwaro, umugabo wanjye mumfashe tumusengera akizwe. Ngewe ndakijijwe depuis, ariko we ibyo ndimo akabisuzugura. Murakoze. Umugabo wawe koko agomba gukizwa kuko Bibiliya iravuga ubyizere mu isezerano y'Imana. Mu byakozwe n'intumwa ibice 16 ku murongo wa 31.
baramusubiza bati izere ngo batware nkwiriye gukora nde ngo nkire 30 kuri 31 ngo izere umwami Yesu urakizwa ubwawe nabo mu rugo rwawe. Iri jambo ni isezerano ryawe ugomba guhagararaho. Niba warakijijwe abo mu rugo rwawe bagomba gukizwa nawe, umugabo nawe azakizwa. Gendera kuri iri sezerano riri mu byakozwe n'indumwa 16 30 ngo izere umwami Yesu urakizwa nabo mu rugo rwawe, umugabo wawe nakizwe mu izina rya Yesu. Sharon nawe aravuga ngo muraho, ndifuza ko mwansengera kazajya mbona amanota meza ndetse nkazatsinda ikizamini gisoza amashuri yisumbuye. Murakoze, mbaye mbashimiye, Imana ikomeze kubana namwe. Sharon, ndagusengeye, Imana iguhe ubwenge mu izina rya Yesu Kristo, ibuguhe kandi uzatsinde. Wende uzashidikanye, usenga Imana iguhe ubwenge uko tuyisanga muri Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 5. Sharon, uzagendere muri iri jambo riri mu gitabo cya Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 5. Bibiliya iravuga ngo mbese muri mwebwe hari ubuze ubwenge, abusaba Imana iha abantu bose itimana itishama kandi azabuhabwa. Sharon, habwa ubwenge kuko ngo niba ubuze ubwenge busaba Imana. Ndagusengeye, Imana iguha ubwenge uzatsinde ikizamini gisoza amashuri yisumbuye. Mwaramutse, twabasabaga ubufasha bw'amasengesho. Nitwa Irabizi Nadine, mfite ikibazo cy'ubukene, nashaka gusubira mu ishuri cyangwa nkabona akazi, mwadufasha mukadusengera. Irabizi Nadine, Imana ni kumare ubukene, Imana ni kurwanirire, Imana nibane nawe. Ndagusabira ngo ubukene uri mucamo Nadine burangire. Nadine, uzagendere muri iri jambo riri mu gitabo cy'Abafilipi ibice 4. Abafilipi ibice 4 ku murongo wa 19 riravuga ngo kandi Imana yanjye izabamara ubukene bwanyu bwose kuko ubutunzi bw'ubwiza bwayo buri muri Kristo Yesu. 4:19 Abafilipi Nadine ngo Imana yanjye izakumara ubukene bwawe bwose ngo nkuko ubutunzi bwayo bungana. Ni kumara ubukene kandi uzongere wige usubire mu ishuri. Yesu ashimwe Apostle. Nitwa Richard, nifuza kukubaza nuruhe ruhare ubona amatorero yagizemo mu guhuza abanyarwanda bitandukanye na mbere ya jenoside. Urakoze Richard, icyo kibazo nge nagisubiza mu buryo bworoheje cyane. Ikintu cya mbere, umunyarwanda ninde? Umunyarwanda n'umwana wavukiye mu Rwanda, n'umwana wabaye hanze y'u Rwanda, bukeye barataha, n'abandi baza hano bafite ubwenegihugu bw'abanyarwanda. Icyo amatorero yakoze gikomeye cyane cyane ni ukubarema ibyiringiro mu mitima yabo, kuko umuntu wari ubabaye, umuntu wapfakaye, umuntu wapfushije, umuntu warize waraye ku nkeke, umuntu waraye yiruka cyangwa se umuntu wagize ate, iyo afite amahoro mu mutima aba afite byose. Ikintu gikomeye itorero ryakoze kugira ngo abanyarwanda babashe kwiyumva mu by'ukuri muri iki gihugu bameze neza ni ukwakira Yesu Kristo. Ikindi navuga nuko mbere ya jenoside yakorewe Abatutsi hari amatorero mu Rwanda ariko ntiyari menshi, ahubwo nyuma yaho haje kuza ububyutse muri ya maraso yamenetse, muri kagahinda, muri ryavu haje kuva mu bwiza bw'Imana, havuka n'andi matorero menshi cyane mu buryo nta munyarwanda nutaremera nta n'umwe utarumva. Abanyarwanda barumvishe kuko ugira uhanda ukawumva itorero, wajya hari ukawumva baririmba, wajya hari ukawumva basenga, wajya hari. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, ni uruhare rukomeye itorero ryakoze nyuma ya jenoside kuko yabayeho menshi cyane. Icyo gihe restauration iraba. Yesu ashimwe Apostle. Nitwa Rutaha, nagira ngo nkubaze gutya, gusenga mu misozi cyangwa mu butayu ubihakaye gaciro? Murakoze.
mbiha agaciro kanini cyane kuko Yesu yasengeye mu butayu amajoro 40 n'iminsi 40 muri Matayo ibice 4 ku murongo wa mbere na Luka ibice 4 umurongo wa mbere. Icyo gihe abantu basengeye mu butayu, Yesu yarahasengeye n'abigishwa be bajyanye n'abantu batandukanye gusengera. Mbiha agaciro kenshi cyane. Ariko nanone no gusengera mu nzu si bibi, no gusengera mu rusengero si bibi, biterwa n'agahinda n'akababaro umuntu afite kandi yifuza kugira icyo yageraho. Murakoze cyane. Tugiye kumva no kuri Facebook cyangwa se abandi barimo batwandikira kuri Facebook ubu nyine. Ni byiza
murakoze neza ku barimo batwandikira kuri Facebook. Ndabona abantu benshi cyane kuri Facebook barimo bagerageza kutwandikira, reaction zanyu ndazibona. Ndabona Pauline, Joseline, Cedric, Audrey, ndabona Philbert, ndabona Emeline, ndabona Tina, yewe muri benshi cyane ba Eme, ba Gege, bande mwese muri kuri Facebook muri benshi cyane sinabasha kuba reaction zanyu ndazibona, kandi Imana ibahe umugisha muri uyu mwanya. Mfite rero hano iruhande rwanjye izindi message nyinshi cyane, ndasaba ko Benediction abasha kuzidusomera. Benediction wamfasha ukazisoma, ukansomera message zimwe. Murakoze. Uyu nguyu aravuga ngo Yesu ashimwe, ahabwe icyubahiro. Mfite icyifuzo cy'akazi mu nsengere kandi nizeye gukomera kwe. Ndifuza kuba uwishimirwa na Yesu. Yitwa nde mas? Uyu ntiyavuze izina rye. Okay, Imana ikwishimire kandi icyifuzo cyawe Imana icyumve, ndagusengera ubona akazi. Kadusabe abari guhamagara mwe mwihanganye tubanze dusome message. Yesu ashimwe daddy, turagukunda, nge ndengerwa n'ibyo utubwira. Nukuri buri munsi Imana yo mu ijuru ukorera ijye igusiga amavuta nijoro. Nge ndifuza ko unyaturaho ijambo ushaka ni Emery. Emery, ijambo nkwatuyeho muri uyu mwanya ndakwaturaho amagambo atatu yonyine. Ijambo rya mbere nkwatuyeho Emery, nkwaturiyeho umutuzo mwinshi. Ijambo rya kabiri nkwaturiyeho ubwenge bwinshi. Ijambo rya gatatu nkwaturiyeho kurama cyane ukazabona ibyiza. Ndabikwaturiye Emery, Imana igumugisha. Praise God, Apostle. My question is, how can I give myself or my body as a living sacrifice? From Rita Kimironko. Oh, Rita Kimironko, urabaza ngo ni gute waha umubiri wawe ukabigitambo gishimwa na Yesu Kristo. Number 1, you need to confess. Ugakonfesa akanwa kawe ko Yesu Kristo ari umwami. Rita, when you confess that Jesus Christ is your Lord and you give him your life, you will be saved. Number 2, you will dedicate all your body in Christ Jesus. Your head, your arms, your legs, everything. You will say, oh Lord, I dedicate all my life in your life. Then when you pray that, you will be dedicated and you will give your body as a living sacrifice to the Lord. Nukuvuga ngo urasenga uhimana amaguru yawe, amaboko yawe, amaso yawe, amazuru yawe, akanwa kanje. Uzibuke uzakurikira indirimbo naririmbye ivuga ngo nakoranye isezerano nawe kuko amatwi yanjye wasize amaraso, umunwa wanjye usiga amaraso, amaguru yanjye. Iya ni dedication, byose ukabiha Imana. Hanyuma none ukagerageza kunezeza Imana mu bikorwa ukora, mu magambo uvuga. Everything you do, please your God, ubikora neza. Icyo gihe uzabu udedicatinze your whole body ku Mana. Yaravuga Yesu ashimwe mukozi w'Imana, nitwa Pastor John ndi Kimironko, nakora iki kugira ngo tubonane? Pastor John, pasteur, wakora iki ngo tubonane pasteur? Pasteur, karibu, ngwino uzandebe rwose tuzabonana. Kamukuriza in tempo, uzareba hariya kuri reception, bazaguha akanya mbonane nawe, nta kibazo rwose, uri umupasteur. Cyangwa uzaterana umunsi umwe muri Zion Temple ze mu materaniro yacu, nuhagera nyuma y'amateraniro zakwakira tuvugane. John, God bless you. Yesu ashimwe, nitwa Samuel, ndasaba kugira ngo musengere Imana imvane mu sayo ry'ibyaha ndimo, nongere ngaruke mu nzu y'Imana, mumfashe. Oh, Samuel, wari ukijijwe, wari waraguye. Bibiri iravuga ngo reba aho wavuye ukagwa. Ni mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana ibice 2 ku murongo wa 4. Ndagira ngo mpakwereke gatoya. 2:4 Bibiliya iravuga ngo ariko rero mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Nukwibuka aho wavuye ukagwa, wihane ukora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza huri nkuri igitereko kitabaza cyawe aho
ahacyo nutihana. Bibiri iravuga ngo wibuke aho wagwiriye. Ibuke umunsi wa mbere wavuye mu byo wari urimo ujya mu isabe y'ibyaha. Niki cyatumye bijyamo? Utangira ubihunge ubiyevite. Ariko noneho ndagusabira umwuka wera bigufashemo, ariko ngo wihane. Bibanzizwa no kwihana, bibanziranwa no kureka no kumaramaza. Imana igumugisha. Yesu ashimwe. Nitwa Charles, ndagukunda cyane, nkora ngusabira Imana kugira ngo igufashe uzajye uhorana icyo gikundiro mu izina rya Yesu. Oh wow. Benediction yavuze ngo mfite igikundiro. Charles. Wow. Niyo Charme? Charles. Charles agusengera kugira ngo Imana ijye igufashe ugumana icyo gikundiro kijye gihoraho. Okay. Umva rero Charles, unsengeye neza cyane. Dore n'ikindi wongeraho. Igikundiro n'ubwenge. Ubinsengere nabyo rwose Imana izaguha umugisha. Uyu naravuga Shalom, nagira ngo mbaze Apostle ko umuntu yarabuze urubyaro akivuza bikanga kuri kwiteza intanga se ni icyaha? Ikindi muzongera kwakira abanyeshuri ryari? Turagukunda kuko uratubaka. Wow. Iki ni ikibazo gisaba kumvwa n'abajijutse kandi kumvwa n'abantu babisobanukiwe neza, ariko n'abandi nabo batabyumva neza nagerageza kubasobanurira gatoya. Aravuze ngo ese umuntu wabuze urubyaro akitenza intanga ni icyaha cyangwa se biremewe? Biremewe. Kubera iki? Kuko ubugingo butangwa n'Imana. Nubwo abaganga bose kuri isi bakorana bakagushiramo intanga, Imana itemeye ko uwo mwana abaho ntiyabaho. Nuko ko uyu mwana abayeho ni Imana iba yabyemeye. Ntabwo ari abaganga babyara, ni Imana ibyara. Rero nta kibazo kirimo rwose kandi nta cyaha kibirimo. Mwiriwe neza Apostle, nitwa John. Nifuzaga ko niba bishoboka wama appointment kuko umutima wanjye uraremerewe cyane. Imana iguha umugisha. Ariko Benediction, John nari namusubije ndagira ngo ni wa John wa Kimironko. Wao ndi ari pastor ni John gusa. Ori John. Okay. Nuko nazakore nkuko nabibwiye mugenzi we nawe John azaze kuri Zion Temple nzamwakira kandi nzavugana nawe. Yesu ashimwe Apotre, ndabasabye mwanyemerera mukampa umwanya niyo yaba 5 minutes tukabonana. Ngira ikibazo dimanche ndakora mbasha kuboneka samedi umunsi wose cyangwa saa 11 nyuma y'akazi. Natse ko twabonana ndiyandikisha kuri reception ariko narabihebye. Murakoze. Yitwa nde? Martine. Ariko Martine rwose Martine urasetsa. Warahebye? Turaheba kuko udaheba Martine ntuba wanditse no kuba utaraheba rero. Uzaze nta kibazo tuzareba, nzabaza kuri reception izina ryawe gusa. Byahuriranye n'igihe nari mfite ingendo nyinshi cyane njya hirya no hino, abantu benshi bifuje kubona nanjye ntitwabashe kuboneka kuko abantu baza bashaka ngewe gusa, kandi sinakwakira isi yose Martine ngo bishobore ndi umuntu umwe. Mfite abapasteri dukorana nabo, mushoboye no kuza kuri Zion ndahari rwose nabo babafasha, gusa mgize umwanya nkaboneka nzakwakira gusa. Martine turaza kubaza Benediction uzabaze bya Martine turebe izina rye hanyuma bazamushakire umwanya. Ndi Bizimungu Pierre, Imana inzamure. Bizimungu Pierre, Imana ikuzamure. Ndagusabira ijambo rya Yabesi. Yabesi nawe Imana ikuzamure kuko Imana yamugiriye. Ndabigusengeye mu izina rya Yesu. Umukozi w'Imana, Imana iguha umugisha kandi ikongere ubuhanga bwayo, twigisha ibyiza kandi ukaduhesha imigisha. Clarisse urakoze cyane kunyifuriza ibyiza, nanjye ndabikwifurije. Imana iguha umugisha. Muraho mu nsengero ndwaye umutwe, ni Mama Chantal. Mama Chantal, Yesu Kristo agukoreho uwo mutwe ukire mu izina rya Yesu, n'abandi bose bawurwaye bakire muri uyu mwanya nkimara gusenga kuri televiziyo mu izina rya Yesu. Amen. Yesu ashimwe. Nitwa Alice, ndifuza ko mwansengera mfite ikibazo cyo kudasinzira.
Oh, Alice kuva ryari tiyavuze igihe. Yavuze igihe. Okay, Alice Imana iguhe ibitotsi. Alice ndaguha ubuhamya butoya. Ejo mu mugoroba hashize nari muri biro nakira umuntu nigeze gusengera, yaragize ibihe n'umukobwa witwa Janvier yaragize ibihe binini adasinzira birebire, ndamusengera rwose. Maze kumusengera ndavuga ati Janvier rero mfite ikibazo, ubu maze kugusengera mfite ikibazo kuzagaruka kumbwira ngo nsengera ibitozi byambanye byinshi bigabanuke. Ejo nibyo yaje kumbwira, twari muri biro nawe aje kumbwira, arambwira ngo rwose bati ubu ndimo ndumva ibitotsi sengera, waramwe uzasengera bigabanuke, none pe ibitotsi bimereye nabi. Nawe ndagusengeye, yitwa ndarya Clarisse. Uhereye iri joro Alice pardon, uhereye iri joro Alice, ndagusabira ngo usinzire ugaruze amajoro yawe yose Satani yibye mu izina rya Yesu. Bonsoir, Imana iguha umugisha iteka ryose. Nakunze cyane uko wigisha ukabwiriza abantu kwanga icyaha, nkunda ko ubivuga utajenjetse, byatumye ngukunda cyane kandi ndifuza ko wansengera. Ntiyavuze izina rye. Ntiyavuze izina rye. Okay, urakoze cyane kushima. Inshingano zacu ni ukwigisha abantu kumenya Imana, kuva mu byaha niko kujijuka, kureka ibibi niko kugira ubwenge. Urakoze cyane kandi ndagusengera nawe Imana iguha umugisha. Ndi yavuze ngo musengere nzabyare neza. No kuvuga ko atinya cesarienne n'ibindi. Turagusengeye Imana iguha umugisha kandi Imana izaguhe urubyaro rwiza. Arasubije ngo nawe Imana iguha umugisha. Urakoze. Yaravuga ati uzatuganirize ku kugaruka kwa Yesu. Wow, reka nkukubwire mu minota 2. Kugaruka kwa Yesu kuzaba guteye gutya. Bibiliya iravuga ngo ntawuzi umunsi ntawuzi isaha, ariko umunsi azahagarara mu kirere. Abatesalonike ba mbere 4:15 kugeza ku 18 w'impanda izavugira mu kirere y'umwami Yesu ngo amaze abapfuye babanze kuzuka, natwe abariho duhinduke tuje guhura n'umwami wacu mu kirere. Ariko azabanzirizwa ibimenyetso bitandukanye. Mu bimenyetso bitandukanye byo kugaruka kwa Yesu hariho abahanuzi b'ibinyoma, hariho antikristo n'umwuka we bazaba bakora muri iyi si, hariho kujarajara abantu bashakisha hirya no hino, ariko n'ubwenge cyane buziyongera kuko Daniel abivuga. Ikindi nanone mu kugaruka kwa Yesu bizabanzirizwa n'imitingito ikomeye izanyeganyeza isi, n'ibiza bihambaye bizaba biriho, n'inzara no kwicana n'inkota. Ibyo byose bizabanziriza kuza kwa Yesu. Hanyuma hari n'igihe izuba rizahinduka amaraso. Ibyo byose Bibiliya yarabitanzeho nk'ikimenyetso. Ariko ikimenyetso cya nyuma gikomeye ni uko Israel igomba kuba igihugu. Israel yabaye igihugu uhereye mu mwaka w'1948. Ejo bundi muri uyu mwaka turimo, uyu mwaka urangiye 2017, Yerusalemu nico gihe yari yuje imyaka 50 jubile yuzuye, ibaye kapitale cyangwa se ibaye yarafashwe n'Abayisraeli. Ejo bundi Trump yavuze ko igiye kuba kapitale, arayemeza kapitale ya Israeli, kandi avuga ko bazimura ambasade yabo hariya. Ibi byose ni ibintu bimenyesha kugaruka kwa Yesu. Ariko rero dore uko bizagenda. Yesu azaza ubutumwa bw'ubwami bumaze kugera ku mpera y'isi, ngo muzavuga ubutumwa bw'ubwami ngo hanyuma imperuka ihagere. Ubutumwa bw'ubwami rero turimo turavuga hirya no hino. Hari ibihugu bitaramenya Yesu, hari ibihugu bitarumva Yesu, cyane cyane turacyafite amatribi cyangwa se amoko 3,000 bataramenya Yesu. Abo bari mu bihugu bitandukanye, mu Buhindi, muri Sudane, hari abandi bari mu bihugu bitandukanye. Abo bose bagomba kugerwaho n'ijambo ry'Imana. Hari ibindi bihugu bitemera ko abantu bavuga ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu satellite, televiziyo zirimo zikorana za internet na za Facebook, Twitter zirimo zirabageraho. Bashobora gutanga itegeko rivuga ngo abantu ntibazakurikira iby'Imana, ariko mu cyumba cy'umuntu umuntu agakurikira kuri internet ubutumwa ndimo mvugira kuri televiziyo. Niyo mpamvu iyi televiziyo ari nziza kandi ifite akamaro. Ubu ni ubutumwa bw'ubwami rero urimo buzenguruka buzagera ku isi yose. Ndibuka igihe nari ahantu muri Islande ndimo mbwiriza kuri televiziyo yaho, mu mwanya nangije kubwiriza abantu hafi 1000 bandika basubiza ko bari mu bihugu za Algeria, za Maroc n'ahandi muri
bihugu by'Abarabu ngo bakurikiye ubutumwa kandi bishimye abantu babashe gukizwa. Urumva ko aho ntabasha kugeza ibirenge byanjye, televiziyo kwirahagera, mudasobwa irahagera, imbuga nkoranyambaga zirahagera, ibyo byose biriho. Ibyo ni ibibanziriza kugaruka kwa Yesu. Umunsi Yesu azaza rero azahagarara mu birere, impanda ivuge, ijwi rya marayika ukomeye, hanyuma abera bazamuke tujye guhura n'umwami wacu mu kirere. Tuzabana nawe imyaka 7 mu kirere. Muri iyo myaka 7 nirangira, imyaka 3 n'igice, imirimo yacu izabirimo icishwa mu bigeragezo. Abakoreye Imana neza, bayihaye amanywa nijoro, abo bose bazavamo basa neza. Naho abatarakoreye Imana barabanebwe cyangwa se bakijwe ku munota wa nyuma, bazakishwa mu ruganda bavemo bambaye ubusa. Gusa bazambikwa umwambaro w'agakiza kugira ngo ubusa bwabo butagaragara, ariko nta nyenyeri n'ikamba bizaba bariho. Nyuma y'imyaka 7 rero, ku mwaka wa 7 dusangire na Yesu ku meza, aho yabivuze muri Matayo 26 gukomeza kugeza kuri 28 ngo sinzongera gusangira namwe uyu muzabibu ngo tuzawunywera namwe mu bwami bw'Imana. Dukore rero imyaka 3 n'igice na Yesu dusangira. Izaba ari banquet ikomeye, izaba ari banke ikomeye. Aho mu kirere hazaba harateguwe ikirere tuzaba turimo. Nuko ngo abera bose, icyo gihe hazaba hari abantu b'ubwoko bubiri. Hari abacunguwe n'amaraso ya Yesu bitwa umugeni, hari n'abataracunguwe n'amaraso ya Yesu baje mu isezerano rya kera, kaba Abrahamu, nkaba Dawudi, ba Danieli, bariya bose babaye mu gihe cya kera batacunguwe n'amaraso ya Yesu. Uhereye kuri Yohana umubatizo ukazakomeza kuri ba Adamu, abo bose bazaba ari abatashe ubukwe. Ariko twe twakiriye Yesu Kristo turi mu isezerano rishya, tuzaba turi umugeni, tuzaba twicaye ku ntebe y'icyubahiro hamwe na Yesu, twambaye imyambaro myiza. Ibyayishuriwe Yohana 19 ku murongo wa 9, Bibiliya iravuga ngo nimunezerwe mwishime, ngo dore ubukwe bw'umwana w'intama burasohoye, ngo kandi umugeni ahawe kwambara umwambaro we w'umweru w'igishura, ngo niyo mirimo yabera. Ngo nuko ngo numva ijwi rivuga ngo hahiriwe abatashye ubwo bukwe. Abatashye ubukwe ni abantu bose uhereye kuri Yohana umubatizi batapfiriwe na Yesu Kristo, ariko bagendeye mu kwizera. Abo bose bazaba batashye ubukwe. Ariko umugeni ni babandi bakiriye Yesu Kristo. Nyuma y'imyaka 7 rero tuzamanuka kuri iyi si, tuze kugira imyaka 1000 twime i Yerusalemu umurwa mukuru. Yesu Kristo azaba ari umwami w'abami, na Dawudi azaba ari guverineri w'i Yerusalemu. Ngibyo mu camake. Sibyo mase? Yes. Ndagerageje gatoya. Ninde wari wabajije? Ntabwo yavuze izina. Okay. Ndagira ngo ndaguhonjeje gatoya. Yes. Uyu avuga shalom mubyeyi wa mwiza, ndabakunda kuko mutwigisha amagambo y'ubwenge. Ni gute umuntu yakwigira ku birenge byanyu ngo umuntu azagere ku rwego rushimisha? Claude, amagambo y'ubwenge nta handi nanjye nayakuye utagira ngo ari nayo mfite. Ni Bibiliya iyi ngiyi. Bibiliya iravuga ngo kubwo kwitondera amategeko n'amateka yawe, ngo nagize ubwenge buruta ubw'abigisha banjye. Igihe cyose usoma ijambo ry'Imana ukarishira mu bikorwa, Imana iguha ubwenge. Ariko n'ikindi nacyo nanone Claude, no gukunda gusoma no gukunda kumenya. Gihura n'agapapuro ugasome, guhura n'akantu gasome, ubwenge butera kumenya, nako gusoma bitera kumenya. Amen. Faustin aravuga ngo ni gute yabona inyigisho zawe? Inyigisho zanjye ziri kuri app bita Authentic app. Agende uje muri Google, niba ufite telefone uje muri Google wandike ngo Authentic app. Icyo gihe urasangamo inyigisho zanjye zose kandi ziri ku buntu, uzazikurikirana zose authentic. Urebe niwinjira muri ako kantu kito ngo ni app, uzasangamo inyigisho za Apostle Gitwaza. Izo nyinshi zirimo. Iyo utanazifite nanone waza ku rusengero, hari ama DVD yose amenshi inyigisho nigisha ahari. Ubutaha bansabiye no kuzandika ibitabo, ubwo n'ibitabo zabisoma. Yesu ashimwe. Nitwa Patrick, ndasaba ko mwansengera nkabona abana, nkabona n'umugisha w'amafaranga. Imana ibamugisha. Patrick, Bibiliya iravuga ngo urubyaro ruva ku Mana, kandi ngo imbuto yo mu nda ngo ni ingororano Imana iduha. Muri Zaburi 127 ngo dore ngo abana ngo ni umwandu uva ku Uwiteka, ngo kandi ngo wahirwa ufite ikirimba kibuzuye, ngo kuko ngo uwo bazavuganira n'abanzi babo mu marembo. Zaburi 127. Patrick, ndagusabira abana, habwa abana b'abakobwa, abana b'abahungu, kandi habwa n'akazi uhabwa umugisha. Amen. Lize, ndasaba ko mwansengera nkazatsinda examen ya leta muri uyu mwaka. Lize, Imana iguha ubwenge, Imana iguhe kuzatsinda, kandi uzatsinda amanota menshi. Pastor, banyita Uwase, mfite imyaka
n'itatu, ndakwinginze umugisha mbone ubwenge bwo mu ishuri, nzimuke umbabarire unsabire ku Mana, ndagukunda kandi nanjye ndagusengera. Lize, imyaka 13, Imana iguha ubwenge, ndabugusengeye, Imana ibuguhe mu izina rya Yesu. Imana ishimwe Apostle, nitwa Gakuba Sam, ndagukunda, nakirijwe muri Zion, uranambatiza mu gihe cy'igiterane cya Mama Domitira. Kuva icyo gihe wambereye menta, haba muri MZK cyangwa muziki, ijambo, administration, ariko mbabazwa nuko ntarabonana nawe face to face, kandi mfite ubuhamya bukomeye bwafasha iyi generation. How can someone meet you? What is his name? Nitwa Gakuba Sam. Gakuba Sam. Imana ishimwe ko wakijwe wamenyene. Ariko Sam, wewe uhorana na Yesu, urasenga kumva Yesu wamuhamagara kitaba, kubona na Gitwaza kweri ni ibintu bitangaje. Gitwaza ni bure, ni simple, ariko wewe ubona na Yesu. Icya kuri Imana izabikora ko ari icyifuzo, wowe nkubwiza ukuri uzambona. Aravuga ngo afite ubuhamya bukomeye, ashaka ko mwazabonana kugira ngo abugeze kuri generation, buzabafasha cyane. Sam, uzaze ku rusengero rwose, uje muri reception babwire bati ni wa Musamu wo kuri televiziyo ufite ubuhamya bukomeye, ndumva bizatungana kandi bizashoboka. Muraho, ese nkawe Apostle niki watubwira kuri uyarabaza, ndastekereza ko ngo niki watubwira kuri Bishop Rugagi Innocent ubona akorana n'Imana cyangwa esprit satanique? Murari turabakunda cyane. Hari ubwo Rugagi yari yavuga Satani, je numva avuga Yesu. Base wari wamwumva avuga Satani, ahubwo yirukana Satani. Yego. Rero urumva ko uwo nawe arakabije cyane. Umukozi w'Imana Rugagi abwiriza Yesu, avuga Yesu, kandi nawe uzagenda umwegere azabikubwira. Papa Moses we yitwa Françoise. François aravuga ngo aragukunda cyane, Imana iguhe umugisha. Rakoze cyane François, Imana ikugiriye neza kuba nkunda, ubwo nanjye ni vice versa, ndagukunda. Bizimana Eric, munsengere ngire impano yo gusenga, nkunda gusenga, ariko impano yo guhimbarwa nayo. Murakoze. Arashaka impano yo guhimbarwa, ariko akunda gusenga. Akunda gusenga. None se ko birivuga ngo banze ubumwizerwa kuri duke uzongerwa ibindi, ntabwo nagusengera ngo Imana iguhe impano, ahubwo ndagusengera ngo impano ufite uyikoreshe neza, Imana izaguha izindi. Kuko ndugasaba Imana ngo iguhe impano, ahubwo uzasaba Imana. Ntwari aravuga ngo mu musengere we ntakunda gusenga, mu musengere kugira ngo abikunde. Ubwo nakunda gusenga. Icyakora gusenga burya si ni impano cyane, n'ubuzima. Niho uvuga ngo ntakunda guhumeka. Kuko gusenga no guhumeka kwabera. Iyo dusenga tuba duhumeka mu mwuka. Rero ugomba guhumeka Ntwari, Imana iguha umwuka w'amasengesho. Jeannette, munsengere nzabone Minerval. Jeannette, Imana igukingurira umuryango, uzige, sinzi niba ari kaminuza urimo, niba ari secondaire, niba ari primaire, maternelle, icyo urimo cyose Imana igukingurire uwo muryango. Yesu ashimwe Apostle, ndabasabye munsengere, ndarwaye, ndaruka cyane bikabije, biturutse kukuba nkwite, munsabire Imana inkize, Imana ibakomereze mu murimo wayo. Yitwa nde? Ntagashizeho izina. Umva nkubwire, niba uri mukurikira kuri televiziyo ufite ikibazo cyo kuruka kandi utwite, nibakuzanire glace y'amazi mu kirahure, hanyuma mu izina rya Yesu ayo mazi ndayasabira ahinduka amaraso ya Yesu Kristo. Nurangiza ayo mazi uyagotomere icyarimwe yamare, uyagotomere ushima Imana ko ari amaraso ya Yesu, hanyuma utegereze uruka, birarangira. Iryo rekwe ufite birarangira in the name of Jesus. Ndabyizeye ko biza kuba uzatanga ubuhamya. Yesu ashimwe, ni Fidele, shima Imana kuko yankirije umugore yarababajwe n'umubiri, ariko Imana yaratsinze. Amen. Iryo ni ishimwe rikomeye.
Fidele Bibiliya iravuga ngo banesheje Satani guhamya kwabo, uramunesheje mu izina rya Yesu, kuhamije ko umugore wawe yarababaye none akaba arakize. Imana igumusha Fidele. Apotre turagukunda kandi Imana iguha umugisha kandi ikomeze kubagura, itubwirije neza kandi twafashijwe. Ni Claude ndi Byumba. Claude w'ibyumba urimo urankurikira, Imana igumusha Claude, wakoze nawe konsengera. Mase ndabona ari benshi cyane, sizi ko twarangiza cyane, n'izindi ziri kuza ni nyinshi cyane. Wow. Ahubwo icyo nabasaba benediction, mugende muzinyandikire zose ahantu, hanyuma muzazimpe nzabashe no kubasubiza tubabwire. Imana ibaho umugisha cyane bene data, mwafashe uyu mwanya mukurikira. Ndabizi ibibazo ni byinshi cyane, byenda birashoboka ko tutasubije ikibazo cyawe cyangwa se tutabashe kumva icyifuzo cyawe, n'izina ryawe nkaba ntarivuze, cyangwa se mugenzi wanjye uri musoma hano benediction akaba atagusomye. Dufite ni nyinshi keretse tugize iminsi 5, kandi n'ikibazo nuko zirimo ziyongera, ziri kwiyongera. Ndimo ndasubiza ibyo mwanditse muri uyu mwanya, rero urumva ko tutarangiriza aha ngaha, ariko ndagira ngo mbashimire cyane mwese ababashe gukurikira ikiganiro Isaha y'Agaciro. Mufite ibibazo byumvikana kandi ibibazo byiza, abarwaye muri twebwe, ababuza akazi, abamerewe nabi, abaruka, abakubiswe, abirukanwe, abahukana, bari abantu bose, ibyo bibazo byose muri muhura nabyo, icyo nagusabira ndakwinginze mu izina rya Yesu Kristo ngo ubone umutuzo n'amahoro biva ku Mana. Ikindi, amahoro y'Imana akumanukire mu buzima bwawe. Kuri Isaha y'Agaciro ndagira ngo kwibutse ko ngo uri umwana w'Imana ubiheshejwe no kwizera Yesu Kristo. Ikindi ngo kubera Yesu Kristo ngo wahindutse umwana wa Abrahamu, uragwa amasezerano ya Abrahamu. Ikindi nanone ngo bene data, ngubwo twahawe amasezerano tumeze nka Isaka nawe uko yarari. Wizere ko ayo masezerano y'Imana yafite, kandi ubwiza bw'Imana bukurimo, ugomba kuba igitambo gishimwa n'Imana kandi gihimbazwa n'Imana. Isaha y'Agaciro igiye kukubera umugisha muri uyu mwanya. Reka dusengane nawe n'ibyifuzo byose mwazanye, mbyereke Imana hanyuma turangize. Uwiteka Mana ikomeye, Imana y'imbaraga, ndagushima kuri uyu mwanya mwiza kuri Isaha y'Agaciro mbashe kuganira n'abana bawe. Ndagushima ko watugiriye neza kandi ukaba wigaragaje. Ndagushima ko dukunda muri iyi saha Mwami, abarusha n'abaremerewe wabasha kubakoraho kandi ukabageraho. Ndagushima kudahinduka, uko wari uri kuzahora kandi kuzahora witeka ryose. Amahoro yawe abane natwe kuri Isaha y'Agaciro, turarane nawe, tuvugane nawe, byose ibyo tugutezeho ubidukorere, ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Murakoze cyane. See you. Tuzakomeza namwe ku Isaha y'Agaciro.